Muraho neza, nizere ko mumeze neza. Iyi ni Mankivari TV show twagarutse. Abatameze neza mwihangane, abarwaye, abafite ibibazo bitandukanye. Mugere kwihangana ntago ariko bizahora. Nta munsi utavizuba kandi nta joro ridacya mukomere uko byaba bimeze kose ejo waseka. Murakaza cyane rero uyu munsi nagarutse nka Marene. Ariko ubusanzwe amazina yanjye nitwa Valentina Mujawamariya nkaba ngira aka AKA ka Marene kubera ko nkunze kuganiriza abakobwa abamama tukagirana inama tugahana ibitekerezo bitandukanye kugira ngo twubake umuryango nyarwanda twubake ingo zikomeye buriya iyo urugo rwubatse neza n'u Rwanda rubyungukiramo abanyarwanda babyungukiramo kuko hari akantu kajya gakunda kuvuga ngo happy wife happy life urumve iyo umugore yishimye n'ubuzima buraryoha abo bakorana abo bahura mu buzima bwa buri munsi abakozi mu rugo abana abantu bose babyungukiramo umunezero bari mwinshi uyu munsi rero naje tuganira nshaka kwibanda cyane ku bamama n'abakobwa banjye baba amacuti zanjye nagarutse ndaje ngo mbasangize tumwe mu tuntu nasanze ari ingenzi kandi tugomba kwitwararika mu rugendo rwo kubaka urugo rwo kubaka ingo zacu ngo zibe paradizo zibe ijuru rito kwa kundi tubivuga hari ibintu bimwe na bimwe abagabo banga buriya maze imyaka 8 nshinze urugo urumva nzi umugabo wanjye ngo yanga ibi ariko hari abafamiliye inshuti zitandukanye tugenda tuganira abo duhura mu buzima bwa buri munsi buriya uganira n'abantu ugerageza guhuza ibyo mwaganiriye n'ubuzima tubamo ukagerageza ugakora icyegeranyo ukavuga ariko ibi bintu banza biri komoni banza ibi bintu abagabo benshi babyanga buriyo wumvanye ikintu umuntu umwe akacyumva na babiri bivuga ko kiba ari ikintu nyine kitari cyiza wakabaye ureka abagabo rero hari ubwoko bw'abagore banga hari uzirinde ku mugabo wawe yagusanga muri ubwo bwoko yagusanga muri iyo kategori nibwo ngiye kubabwira hasa abagabo banga abagore basesagura umugore utazi kujera umutungo w'urugo umugore ushaka gufata amafaranga y'urugo y'ubwizigame ya saving runaka akajyana mu bindi bintu kubera ko hari ibyo akeneye kwa kunda abagore dushyuha wabonye umugore mugenzi wawe yambaye ikanzu nziza yaguze isakoshi imeze gutya yakoze ibintu runaka wabire bakavuga nanjye ibintu ndabishaka biriya bintu abagabo ntibabikunda gufata amafaranga y'urugo ukayajyana mu bibazo byawe biri personal cyangwa kabone n'ubwo byaba ari iby'urugo ariko mutabiganiriyeho mutabyumvikanyeho ntago ari ikintu cyiza ntago abagabo babikunda ntago bakunda umugore usesagura umutungo w'urugo ibintu bitumvikanyeho icyo kintu ako kantu rwose mu kandi kahantu muzakirinde ntikizakubeho wowe mubyeyi mu mama wowe mukobwa itegura kurushinga uzirinde icyo kintu kugira ngo kitazaguteranya n'uwo muzabana cyangwa uwo mwashakanye icya kabiri abagabo buriya ntibakunda abagore babangira famiye batabakundira abafamiliye badakunda ba relatives buriya umugabo ashobora kukubwira ati yenda muri famiye iwacu hari ikibazo gikeneye amafaranga runaka ugatangira nyine ukarakara agiye kujya afata amafaranga yajyana iwabo ibingibi sinzabivamo ibingibi ndabirambiwe ugatangira kubirakaramo kandi nawe ntubanje ngo utegereze urebe tese igihe mu rugo wacu hazaba ikibazo azintervininga ku ruhe rwego nyine azabyinjiramo azatanga uhe musanzu azatanga ubufasha bungana iki ugatangira ukabirakariramo ukumva nyine byacitse ukazana umwagano kuri biriya bintu abagabo ntibabikunda tujye tugerageza tubyitwararike kuko aho ngaho nimba bikubwiye akabona ntumushyigikiye akabona ntubishaka ni hahandi ushaka kwisanga atakikubwiza ukuri asigaye akubeshya cyangwa asigaye gukinga akaba yafata amafaranga akajya kuyakoresha mu bintu bitandukanye atabikubwiye atakumenyesheje kugira ngo yirinde ko yamaha neza ntunganya zibe avuga ati yego ko mana noneho sinamukira sinshaka urusaku rwe sinshaka rwasererazi rimwe na rimwe akajya afata akayatanga atabikubwiye ese ibyo bintu byo nubimenya bizagushimisha rimwe na rimwe yajya abona izindi opportunities zimuha akazi yenda ziri behind y'akazi akora
hari ukuntu umuntu aba akora akazi ariko ashaka kubona utundi tu opportunities tumwinjiriza amafaranga aho kugira ngo ayazane mu rugo ajye mu rugo muyakemuze ibibazo agahita avuga ati ninya ajyana mu rugo igihe nzayakenera uyu mugore ntago azatuma anyafata igihe nzakenera gukemura utubazo twabagabo twa tubazo turi personal uyu mugore ntago azabyemera ugasanga nyine hajemo ikintu cyo kujya agira ati aguhisha kuko atakwisanzuyeho akajya akoresha mu buryo utabizi cyangwa se kwa kundi abafamilie baje mu rugo yenda hari umuntu wo muri famiye ye ufite ikibazo runaka aje kuba mu rugo yenda kubwa impamvu runaka yabikuganirije yarakubwira yenda ni tante wanjye ararwaye agomba kuzenda tukamufasha n'urugero tukamufasha bishoboka ko mutuye yenda hafi y'ivuriro yakwivurizaho bishoboka yenda ko nyine akeneye umuntu umukurikira bya hafi kandi ari mwe abantu mushaka kubikora neza wayi no tutakwemera kwamufasha ese abaye ari wowe umu relative wawe umufamilie wawe akagira ikibazo ntago akenera kumufasha ese ukeneye kumufasha umutware wawe uwa mwashakanye akabyanga byagushimisha ako kantu tujye tukigaho kuko buriya koteza abagore dukunda kwirebaho cyane dukunda kwikunda ni tukirebaho cyane tukumva bene wacu nibo badomina tukumva ibyiza byose byagiye wacu ariko nyabuna menya ko niwe abo mugabo bikenewe kuko afite ahakomoka afite abo relatives afite iki kandi bakeneye nyine kubona urukundo rwanyu umugore rero uritwararike icyo kintu ntikizaguteranya n'umutware wawe ngo mubipfe bitume rimwe na rimwe naguhisha rimwe na rimwe gukinga icyo kintu wakabaye kivaho ikindi buriya abagabo uko bateye ntibakunda abagore bagira amatipu gusanga uriya mugore uhora mu matiku uhora mu magambo uhora mu mazimwe bagutoye mu mazimwe runaka wazimuye wazimuranwe na runaka byagenze gutya byagenze gutya iyo bibaye kenshi ikintu cyose kigira inshuro ya mbere bishobora kuba bwa mbere yenda se atari n'ibintu byaguturutseho birashoboka ariko iyo bibaye inshuro nyinshi usanga ari ibintu byabaye too much byarambiranye akavuga ariko n'umugore uhora mu matiku n'umugore uhora mu magambo ibi byo nzabikizwa n'iki kandi buriya umuntu ahora mu matiku mu magambo muri shushushushu usanga n'iterambere rye riri hasi binagaragaza ko ufite ubwenge buciriritse buriya umuntu w'umusirimu umuntu uri smart ntago ahora mu magambo ntago ahora mu tuntu twatuntu tudashinga tudafite 12 oya abari smart nyine abasobanutse akora ibintu bimwinjiriza akora ibintu bimufitiye umumaro ibintu byubaka sosiyete pani ibintu byo gusenya pani ibintu by'amagambo kandi abagore barabigira abagore turabigira ariko ibyo umuntu yakabaye abirwanya yakabaye abitsinda kuko bishobora kuguteranya n'uwo mwashakanye ugasanga urugo rwawe rurasenyutse ikindi abagabo buriya ntibakunda abagore bigira bandigabo abagore ushaka kumva ko ari we udomina mu rugo ashaka kuzamuka ashaka kumva ko ari we ufite ibitekerezo ashaka kumva ko ari we wayobora kuko turabizi ko abagabo bavuga ko ari umutwe w'urugo noneho umugore akaba si mutima w'urugo nonese ni gute uri mutima w'urugo ukaba ushaka no kwigira umutwe w'urugo urumva ibyo bintame mutabizashoboka urashaka kumwambura inshingano ze urashaka kumwambura role ye mureke akora ibyo akora nk'umutwe w'urugo arutekerereze yenda mubiganireho urumva umutwe watekereje birajya mu mutima umutima nyine ubidijere usobanuremo igikwiye yenda nubona harimo n'ibibangamye mu biganire ariko iyo ushatse guhita uba uzamutse hejuru ushatse kugaragaza ko ari wowe uri foro ushatse kumukanga bigaragaza ko umwubahutse bigaragaza ko umwambuye icyubahiro bigaragaza nyine ko ari bya bindi bavuga ngo ubaye igishegabo ntago ari byiza ntago ari byiza tugerageze tubireke badamu bakobwa mwitegura kuba abamama icyo kintu muzakirinde umenya ko umugabo ari umutwe w'urugo wowe uri umutima w'urugo hanyuma ureke umutwe utekereze uhereze umutima numara guhereza umutima uyungurure ukuremo igikwiye kandi kwa kuyungurura nyine ni kwa kundi ashaka kuko igitekerezo runaka wukumva yenda ntibiri kujyana
nimu discussinge nimuganire nimubiganireho kugira ngo bigende neza kandi mu cyubahiro wa mwubashye mwireke ko yanatekereje neza ariko mubwire uti hano hari imbogamizi runaka nawe si umwana ababibona ikindi shoti babyeyi bakobwa nagira ngo mbabwire abagabo ntago bakunda umugore ugira umwanda hari ukuntu usanga kubera n'imibereho yo muri iyi minsi yenda aba mama tutabona umwanya wo kuba mu rugo igihe kinini ugasanga ingo ziri mu maboko y'abakozi abakozi rero buriya ntago bakora buri kimwe ntago umukozi yakora buri kimwe hari ibintu buriya uba ugomba kwimenyera pe nkawe nka mutima w'urugo hari ibintu uba ugomba kwimenyera tujye tugerageza tumenye ibyo bintu tugomba kumenya urugero natanga hari ukuntu usanga nk'umu mama ari afurishije umukozi andawiya suvitoma imyenda y'imbere ugasanga ngo umukozi ngo yamufuriye ngo suvitoma ngo yazimwanikiye my friend mwebwe mubyumva mute ni gute umuntu afata umwenda w'imbere akawusasanura akawufura akawukanikira ukumva nta kibazo ufite biriya bintu rwose mbamo reka ngemba numva bambona ntazi kandi urumva nimba umufurishije suvitoma yenda zawe umufurishije n'iz'umugabo biriya bintu ni by'umugore niwe wakabaye ubyikorera niwe wakabaye ubyimenyera biriya biri bimwe mu bigize amabanga y'urugo biriya ni bimwe mu bigize amabanga y'urugo rwose niwe ugomba kubyimenyera ukabyikorera gukora isuku mu cyumba cyawe ntago ari ahantu wohereza umukozi ngo agiye kugukora isuku mu cyumba gute umukozi agiye gukora isuku mu cyumba cyawe ese uzi ko mu cyumba cyawe hariya ariho ari amabanga yose y'urugo aba ni gute wohereje umukozi gukora isuku mu cyumba cyawe mubyeyi koko ibyo bintu uko waba umeze kose imbaraga waba ufite zose buriya numva jyewe uramutse utahikoreye wowe ubwawe umugabo yakabaye ahakora kubera yindi kibazo runaka ufite ushobora kuba urwaye ushobora kuba ufite ikibazo runaka yenda cy'ubuzima cyangwa se udahari umugabo yakabaye ahikorera kandi numva nta n'igisebo bitwaye bagabo mudukurikiye hari icyo bitwaye aho kugira ngo usange umukozi ari mu cyumba cyawe ari kugukora isuku ari kugutoroshereza ari kugusasira kuba waza ukabyikorera hari icyo byagutwara kuba wafurira imyenda y'imbere kwifura imyenda y'imbere hari icyo byagutwara cyangwa se no kuba wafurutwa madamu ntacyo bitwaye nimba nawe abigukorera nawe wanabimukorera kandi ni ukuri ntacyo bitwaye ni ubwuzuzanye ntago ari ukuvuga ngo wasuzuguritse wasebye hari ibintu umukozi aba adakwiye gukora uwo iyo suku rero twavugaga nahereye kuyaho mu cyumba ariko n'isuku mu rugo muri rusange muri saro uburyo haranje uburyo hasa utagera muri saro ngo ukubitane na bage y'umwana ukubitane n'inkweto ukubitane na bibero ukubitane n'utuntu nk'utwo ngutwo ni ukuri ni ibintu uba ubona nyine bitari byiza wakaba uba mutima w'urugo nyine ukaba nyamwari ibyo bintu ukabimenya ukabirundarunda bya bindi by'isobye umukozi ukabishyira kuri gahunda kuko buri umukozi wo mu rugo arakora haba n'akazi kenshi mu rugo haba akazi kavunanye ariko ntabwo umukozi azakora ibyo bintu byose mubyeyi aho viriye ku kazi taha ugira ibyo ureba ibirundarunde ubyegeranye nimba se unirirwa mu rugo hari ibintu wakabaye umenya hari agasuku wakabaye ukora urugo rwawe rugahora rusa neza rugahora ruteguye rugahora ruhumura ntusanga urugo rwarabaye akajagari ngo hari abitwaza ngo nuko dufite abana ngo biragoye gukora isuku mu rugo rurimo abana ariko abo bana wibuke ko bazatora isuku bakubonana nimba babona ujugunya ibintu ahantu hose ubonye nabo nibyo bazakora ariko nimba bazi ko bagomba gukuramo imyenda bakayitwara aho bamushyira ibidafuze mu gitete se cyangwa ahandi hantu runaka ibyo bintu abana barabizi ntabwo urugo rurimo abana ariko rugomba kubamo umwanda yego ntihabura tuba twandagaye ariko twandururwa mu buhe buryo twaranjwa mu buhe buryo abo bana bo bazafata uruhe rugero bakubonaho uruhe yego icyo kintu cy'isuku babyeyi ba mama ndetse namwe bakobwa mwenda kwinjira mu ngo muzakitwararike mujye mukimenya musigasire ibanga ry'urugo musigasire ubwiza bw'ingo zanyu kandi kirafasha cyane ikindi abagabo badakunda ntibakunda abagore bizera amarozi
bizerera mu marozi ugasanga umwana yarwaye aho gufatiye mbere ngo mujyane kwa muganga ati umwana wanjye bamuroze umwana wanjye bamuroze ibi bintu ntabwo ari gusa biri ibintu ntabwo ari byo ntabwo ari byiza wakaba bifata umwana ukabanza ukamujyana kwa muganga ukabanza ukamenya ikibazo afite abaganga bakareba hari icyo ushaka kumujyana hano indwara ntiboneke wamujyana ku rindi vuriro ikaboneka cyangwa ejo wamusubizayo indwara ukaba bayibona umwana akavurwa neza ugakora ibishoboka ariko ka kantu kose gakubise n'amarozi akantu kose kabaye mu rugo n'amarozi n'amarozi wagiye kuvuza mu bafumu wagiye hehe hariya rero ihora wizera mu bintu by'amarozi nawe akenshi bishobora kurangira uhindutse umurozi bishobora kurangira uhindutse umurozi ntiwamenye uko bigenda kuko nimba ugiye ku bapfumu bakakubwira ngo umuturanyi wawe runaka ngo yagukoreye ibi n'ibi nawe yenda hari ibyo bazaguha ngo ugende ubimukorere nawe usange ubaye umurozi ubaye iki nyine winjiye mu bintu bikwandavuza byakaba ibyo bintu tubyirinda tukirinda guhubuka kugira ngo tutazisanga twageze ahandi hantu tutazi mu buryo nk'ubwo bwo kwizerera mu marozi nicyo navugagaho ikindi buriya umugore bavuga nyine ko kurusha umugore abakurusha urugo ntago buriya bavuze ngo kurusha umugore abakurusha urugo ngumve ngo nuko ngo runaka ngo afite umugore munini ngo afite umugore muremure afite umugore w'inzobe afite umugore mwiza cyane iby'ubwiza byose sinanabitindaho bajya bavuga ngo la beauté leyere biterwa n'ureba ariko umugore mwiza baba bavuga ni wa mugore uzi kwita kuri ibyo bintu uzi kumenya inshingano ze agahagarara mu mwanya we wa kigore neza kandi nta muntu umunyujijemo ijisho njye numva aricyo baba bavuga mwebwe mubyumva mute iyo bavuze ngo kurusha umugore akurusha urugo mwumva ko ari ukurusha umugore munini ari ukurusha umugore muremure ari ukurusha umugore w'inzobe ari ukurusha umugore ufite akazi keza ari ukurusha umugore gute njye nuko mbyumva namwe muzatwandikire muri komenti mutubwire muri komenteri iyo bavuze ngo kurusha umugore abakurusha urugo icyo biba bishatse kuvuga yego soza nagira inama aba mama abakobwa bitegura kurushinga nabo bitegura kujya mu muryango ko tugomba kugerageza tugomba kugerageza ibyo tutize cyangwa se uburere tutahawe bitewe naho twakuriye hatandukanye yenda ntago twagize amahirwe yo kurerwa na ba mama ntitwagize amahirwe yo kugira ba tante ntitwagize amahirwe yo guhura yenda nabo bantu bafite ubwo bumenyi ariko tugira abantu twireferaho kandi tujye twirefera ku byiza tugira abantu tugira abarora umodo bacu tuvuge ati uriya mubyeyi uriya mama akora ibintu byiza wahi noti ngiye ntabikora wahi noti ngiye ntamwigana tugerageze kwigana twemitetinga ibyiza kurusha kushaka kwigana ibibi buriya iyo ushatse ibyiza turabyigana nibyo bikatugira umumaro ariko iyo wiganye ibibi nabyo bishobora kugusenyera twigane ibyiza ndetse twivumburemo nibyo dufite tugerageze kuganza amarangamutima yacu tugira umwanya wo gutekereza twirinde guhubuka mbere yuko ujya kuvuga ikintu ubanze ugitekerezeho wibaze se iki kintu ngiye kuvuga umutware wanjye tugiye kukiganira aracyakira gute ese igihe cyiza cyo kukiganiramo ni iki umenye ko ugomba gushaka umwanya mwiza pana guhubuka ikindi umenye ko umugabo nyine ni umutwe w'urugo niko bibiliya yabivuze niko twabisanze ushaka gufata umugabo ngo umugihire down umushyire hasi wumve ko ushaka kuzamuka ushaka kuganza ntago ari byo kuko n'Imana niko yabikoze ca bugufi ubushobozi waba ufite bwose icyubahiro waba ufite icyo ari cyo cyose amafaranga waba uhembwa ayo ari yo yose umugabo n'abo umugabo mu rugo nawe uba umugore wubahiriza inshingano zawe za kigore umugabo nawe azubahiriza inshingano ze za kigabo ariko nihazamo kumva ko umwe arenze haza kumvamo ko umwe akaze haza kumva ko umurusha umushahara umurusha ubushobozi ugomba kubimusuzuguriramo ntago bizagenda neza uzasanga muhora mu ntonganya uzasanga muhora mu kutizerana uzasanga umugabo atakifuza gutaha mu rugo akavuga se ndataha muri urugo rutarimo amahoro usange rimwe na rimwe yagorobereje yatinze mu mihana cyangwa se yanaraye utangira uvuga ngo umugabo ngo yataye urugo ngo umugabo ngo ibi n'ibi n'ibi umuntu wese yifuza kujya ahantu hari amahoro
umuntu wese yifuza gutaha ahantu hari umwuka mwiza, ntabwo uzataha ahantu bakureba ikijisho, ntabwo uzataha ahantu mu kajagari usanga ibintu byose ari jagajaga, umwanda, iki, oya, ntabwo ibyo bintu ntabwo wabikunda. Ntabwo uzifuza gutaha mu rugo ngo usange umugore arimo aratongana n'abaturanyi, arimo aratongana n'abakozi, yashyamiranye. Ntabwo byabaho. Tugerageze tube abagore buzuye amahoro kugira ngo tubone uko twigarurira imitima y'abagabo bacu. Murakoze cyane. Iyi ni Morivale TV Show. Ufite igitekerezo, inyunganizi, wajya ubitwandikira muri komantere cyangwa se ukatubwira n'ikiganiro kindi wifuza ko twazaganiraho ubutaha, ukatubwira ati Marene uzatuganirize kuri aka kantu, ni ingenzi. Turi hano ngo twungurane ibitekerezo, turi hano ngo twubake umuryango mwiza, umuryango nyarwanda, twubake u Rwanda twifuza, turere abana bacu neza, ejo bazavemo abantu bazima, bazavemo abantu beza. Naha ngaha bihera. Bishoboka ko twebwe ibyo byose navuze haruguru tutabibonye mu miryango, ariko se ibyo twahuye nabyo bizakurikirana abana bacu? Oya, twebwe iki ni cyo gihe cyacu cyo kurema abantu bazima, cyo kurema u Rwanda twifuza. Murakoze cyane. Na ikiganiro nakagaruka, tuzasubira ubutaha. Ciao ciao.